Murakoze cyane tubanje gusuza abanyagicumbi turabashubuje cyane nitwe Techno Market Printing House dukora ibigendanye no kwemprima printing na branding murabona tugeze hano igicumbi mwabonye ukuntu hasaga neza ibirango by'ibigo bitandukanye byita Leta y'u Rwanda birahantu hose ibingibi byose babikesha Techno Market ubu bwiza mwabonye bugaragara neza nuko Techno Market yahabaye tukabiprintinga bisa neza tukabibrandinga bisa neza hari ibitabo hari uniform bambaye abantu bambaye harimo n'uyu mwenda ubona nambaye umwambaro nambaye ndetse n'abakozi bacu bose uko bambaye bisa neza babikesha Techno Market dukorera mu mujyi wa Kigali muri Tedemiri ahateganya no kwanda amage niho dukorera kubakifuza kuduhamagara kuri telefone dufite umurongo uhuriweho n'abantu benshi ushobora guhamagara muri abantu benshi mukabona ababitaba ariwo 078 15 18 800 ariko kandi sinasoza nababwiye serivisi nshyashya tugiye dufite twazanye kuri ubu ngubu twazanye imashini z'imprima ku buryo buri digito ku buryo bwihuse handi dushobora gukora kopi 460 mu munota zibara rimwe cyangwa se kopi 300 ndetse za ankurete tukaba twarazanye imashini yandika ku bikoresho bitandukanye yaba ibi bikombe babonye nk'ibya musteri dushobora kubyandikaho dushobora kwandika ku makaramu dushobora kwandika ku bikombe by'amahoteli bakoresha no ku bindi bikoresho bitandukanye bikoreshwa mu mahoteli twazanye imashini nziza ibikora vuba kandi ku giciro cyiza